Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire imwe mwese bamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda updates imboneraho no gukomeza kwifuriza icyumweru cyiza kuri wowe udukurikira hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse namwe mukomeza kugenda mutwereka ko mubana natwe muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi yose nkamfasha uno mwanya ngo nkomeze mbifurize amahoro n'imigisha mu bikorwa byose muba mukora ndetse nanabifuriza ukwezi kwiza twatangiye ku munsi w'ejo wundi kwa gatanu hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 umwaka n'2019 mu byukuri rero ikintu kingaruye hano akaba ari inkuru ibabaje cyane ni mu minsi yashize nababwiye ko retired kapiteni Ndahiro Logan yitabye Imana azize kanseri agwa mu bitaro byitiriwe umwami Faisal ni hano mu mujyi wa Kigali kuri ubu ngubu rero nkabangiye kugezaho umuhango wo gusezera bwa nyuma uyu deputy Ndahiro Logan ndetse turaza no kugaruka ku buzima bwe turangiza ino nkuru mu byukuri kara gahinda n'amarira menshi muri uno muhango nibyo byose tugiye kuba tugenda tugarukaho gatanu kuri gatanu ariko nakwibutsa ko tugenda tukugezaho amakuru atandukanye haba muri politiki muri showbiz ubumenyi imyidagaduro n'andi menshi utasanga handi ariko nanone ya makuru y'ukuri kandi ya makuru azira ibihuha ku buryo burambuye reka turebe ibijyanye n'uyu muhango wose uko wagenze hari abantu amagana b'inshuti n'umuryango wa retired kapiteni Ndahiro Logan we bitabiriye umuhango wo kumusezeraho bwa nyuma wabaye kuri iki cyumweru ku itariki 3 ugushyingo umwaka 2019 imihango yo kumusezeraho bwa nyuma ikaba yatangiriye mu rugo rwa nyakwigendera ruherereye ku Kibagabaga ni mu karere ka Gasabo ahari hateraniye abantu mu muryango we hamwe n'abandi bagiye bakorana mu nshingano zitandukanye ndetse n'inshuti n'abavandimwe Ndahiro akaba yarahuye n'uburwayi bukomeye cyane bwa kanseri yo mu maraso yitabye Imana rero mu ijoro rishyira kuri uyu wa kane ni mu bitaro byitiriwe umwami Faisal itangazamakuru tukaba tugiye kubagezaho umuhango uko wose wagiye ugenda umunota ku wundi ni mu guhereza icyubahiro uyu mugabo wanakoze ibikorwa byindashikirwa kuva mu buto bwe aharanira aheza igihugu cy'u Rwanda ku buryo burambuye rero tugiye kuba tugenda tureba umunota ku wundi ese uyu muhango wagenze gute byari byifashe gute mu guherekeza uyu nyakwigendera ndetse twavuga ko yabaye intwari y'igihugu cy'u Rwanda yaraniye ko igihugu cy'u Rwanda kibohorwa kikava mu maboko mabi kuri ubu ngubu kikaba cyari kigeze ahashimishije ariko akaba yamaje kutuvamo ku buryo burambuye reka turebe umunota ku wundi uko byari byifashe ku isaha y'isatanu n'iminota 40 tukaba tugiye guhera ku munota wo hejuru tugenda dusubira hasi byose tureba uko byari byifashe ku isaha y'isatanu n'iminota 40 perezida w'inteko nshingamategeko Mukabalisa Donatira akaba yavuze ko Ndahiro yakundaga umurimo ku buryo ngo n'igihe yabaga arwaye iyo mwavuganaga ngo wumvaga ahangayikishijwe no kuba ataje ku kazi ni mu magambo yagize ati twamumenyeho kwihangana cyane kuko no mu gihe yari arwaye buri gihe yerekaga abaje kumusura ko ako meye kugira ngo bareke kugenda bacitse intege cyangwa se bareke kugenda ababaye akabereka ko nta kibazo afite kandi akomeye Mukabalisa yavuze ko yigeze ngo kujya kumusura mu bitaro agiye gutaha aramubwira ngo wigenda ati wigenda naguherekeje ati bigaragaza ko yabaga ashaka kwerekana ko umuntu wese umusuye nk'umurwayi atagomba kugenda ahangayitse ku isaha y'isatanu n'iminota 35 wari uhagarariye umuryango wa FPR Inkotanyi muri uyu muhango yavuze ko Ndahiro yakoze ibikorwa bitandukanye mu rugendo rw'iterambere ry'igihugu aho mu magambo yakomeje agira ati yakoze neza imirimo itandukanye yarashinzwe kugeza kuri ubu ngubu umuryango wa FPR Inkotanyi wari waramuhaye ubutumwa bwo kuhagararira mu nteko nshingamategeko nk'intumwa ya rubanda mu magambo ye kandi yakomeje agira ati umuryango wa FPR Inkotanyi utakaje intore twari dukeneye ati atabarutse asize umurage mwiza ku isaha y'isatanu n'iminota 30 ministri muri presidansi Uwizeye Judith akaba nawe yasomye ubutumwa bwa nyakubahwa perezida Paul Kagame uyobora igihugu cy'u Rwanda aho nawe muri buno butumwa yihanganishaga umuryango wa nyakwigendera Logan muri ubwo butumwa umukuru w'igihugu yavuze ko Ndahiro yatabariye u Rwanda nyuma akagira n'uruhare rukomeye cyane rwo kwandika amateka yaranze urugamba rwose rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Ubutumwa bwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame bugira buti igihe cyose nyakwigendera yaranzwe no gukunda igihugu ndetse no guharana umuhati. Atabarutse igihugu n'umuryango we bakimukeneye bityo rero tuzirikana ubuzima bwe ndetse bikwiye kubera inshingano buri wese mu gukomeza umurage wo gukunda igihugu
ku isaha y'isatanu n'iminota 10 abagize inteko nshinga amategeko imitwe yombi bateraniye mu cyumba cy'inteko rusange kugira ngo basezere bwa nyuma mugenzi wabo Ndahiro Rogani witabye imana naho ku isaha 4 n'iminota 30 nyuma y'imihango yo gusezera ku murambo n'izindi gahunda zagiye zikomeza mu nteko nshinga amategeko aho bakoranaga na nyakwigendera bose bagiye kumuhereza icyubahiro ngira ngo n'amafoto atandukanye twabashije kugenda tubakusanyiriza mukomeje kugenda muyareba reka tukomeze tugere ku munota tugere ku munota wa gatanu hari saa 4 n'iminota 5 aho abapolisi aribo rero bateruye isanduku irimo umurambo wa nyakwigendera mu kumuhereza icyubahiro nk'umuntu wari umukozi wa leta isanduku ye kandi ikaba yatwikijwe ibendera rya Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda kwihuse cyane twagira ku isaha inezuzuye mu kadomo aho umurambo wa nyakwigendera wamaze kugezwa mu rugo rwe ku kibagabaga ahangaha nk'uko twibabwiye ukaba rukuwe mu buruhukiro bw'ibitaro byitiriwe umwami Faisal ari naho yaguye ku wa kane w'iki cyumweru dusoje ndetse akaba hahise hakurikiraho umuhango wo kumusezera bwa nyuma ku nshuti n'imiryango ye nk'uko nabibasezeranyije rero mu ncamake twanyarukira mu buzima bwaranze uyu mugabo nyakwigendera uyu nguyu akaba ari retired kapiteni Ndahiro Rogani ku buryo buvunaguye tukareba ese niki cyaranze uno mugabo n'umwe mu basirikare bagize uruhare mu rugamba rwo kubohora igihugu aza gusezererwa mu ngabo afite ipeti rya kapiteni yakoze ibikorwa bitandukanye mu rugendo rw'iterambere ry'igihugu cy'u Rwanda retired kapiteni Ndahiro Rogani yinjiye mu rugamba rwo kubohora igihugu icyo gihe yari afite imyaka 39 Ndahiro kandi akaba yarasigaye ari umwe mu badepite bagize inteko nshinga amategeko y'igihugu cy'u Rwanda muri manda izarangira mu mwaka 2023 aho kandi ari we wari umukuru mu ishyaka muri bose kandi akaba kandi yarahagarariye umuryango wa FPR Inkotanyi abarizwamo mu mirimo uyu mugabo yakoze harimo kandi ko kuva mu mwaka 1994 kugera mu mwaka 2001 yari umukozi wa Ministeri y'Ubuzima ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe hanyuma kuva mu mwaka 2002 kugera mu mwaka 2003 akorera umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubutabazi cyangwa se International Rescue Committee aho kandi ari we wari uhagarariye ku rwego rw'igihugu ibikorwa byo kurwanya agakoko ka SIDA yakoze kandi mu yindi miryango itegamiye kuri leta harimo nka Global Fundi ndetse no mu mishinga itandukanye aho kandi ndetse no mu mushinga wari ugamije kwegereza ubuyobozi abaturage abadepite bakoranye umunsi ku munsi na Ndahiro barimo Rwaka Pierre Claveri Sheikh Musa Fazili Harerimana Mutesi Anita na ndetse n'uwa Maria Odette bose bakaba babwitangazamakuru ko Ndahiro Rogani yari umuyobozi buri muntu wese yafatiragaho urugero rwiza rwo gukunda igihugu ndetse no kukitangira ngira ngo rero mu by'ukuri ni inkuru ibabaje ni inkuru mu by'ukuri twavuga ko abanyarwanda twese itadushimishije ariko nanone twabibutsa ko mu buzima ndetse no mu isi niko bigenda abagomba kubaho ibihe by'ibyishimo ndetse n'ibihe byo kwabara twaba twese rero nk'abanyarwanda twagira tuti Imana imwakire mu bayo ndetse tunihanganisha inshuti n'abavandimwe ndetse na buri muntu wese waruzi uno mugabo waruzi ubutwari bwe gukomeza kwihangana hanyuma turaza no gukomeza tugenda tubagezaho ibijyanye n'uyu muhango wo guherekezanya kwigendera Rogani mukomeze mugire ibyiza kandi Imana igikomeze ibane namwe mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi.